Mwami turagushima mu izina ryawe rikomeye. Urakoze mwami kutugeza kuri uyu munsi. Turagushimira ubuntu watugiriye. Ukatuvana mu mwijima, ukatuzana mu mucyo. Turagushimira mwami n'uyu mwanya duhaye wo kuba ku birenge byawe dusenga, tuyiriza, twigishwa n'ijambo ryawe. Mwami ukomeze udufungure ubwenge. Kugira ngo dutahure ibyanditswe byera n'ubwirwamo bw'Imana nk'uko wafunguye ubwenge w'abigishwa bawe ba mbere, kuko nta muntu n'umwe mu bwenge bw'ibwa kimuntu yabasha gutahura iby'ubwami bw'Imana. Kandi mwami turi hano kugira ngo twakire imitwaro yawe, kuko nawe wakire yacu. Turasenge rero Kigali n'u Rwanda kugira ngo urugi rw'ubutumwa bwiza rukinguke rugari rugana mu mirimo ihambaye, nk'uko wakinguye urugi rw'umugi wa Filipi, umugi wa Tesalonike, umugi wa Korinto. Pawulo agasanga urugi rwakinguye, abantu bategereje n'inzara nyinshi n'inyota nyinshi yo kwakira ubutumwa bwiza. Aba ariko mwamukingura urugi muri iki gihugu w'ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mumenye yuko iyo urugi rw'ubutumwa bwiza rukinguwe bitandukanye n'idini. Kuko ushobora kubona abantu bose ku cyumweru bajya mu madini yabo, hanyuma ukibaza ngo urugi ngo wakingutse kada. Iyo urugi rukingutse, abantu bagira inyota yo kubabarirwa ibyaha byabo, yo kuruhurwa imitwaro yabo, n'inyota yo kumenya kurusha kumenya Imana. Pana kumenya idini barimo, kumenya Imana. Kumenya Imana n'umugambi wayo. Kandi bizana impinduka mu buzima bwabo. Ubuzima bw'ibyaha bakabuzinukwa, bakifuza ubuzima bundi, ubuzima bwo kunezeza Imana, ubuzima bwo kugendera mu mucyo. Na niyo Bibiliya itubwira ngo tumaze gufana na Kristo kubw'ibyaha byacu, tuzuranwa nawe ngo tugendere mu bugingo bushya. Marcher en nouveauté de vie, mu bugingo bushya. Ubugingo bushya rero niwo bugaragaza ko abantu koko rwarugi rwarabakingukiye. None ubutumwa bwiza bukaza ugahindura imitekerereze yabo, ugahindura uburyo babayeho mu buzima bwabo. Imana ikaba centre y'ibyifuzo byabo. Kunezeza Imana akaba ari byo biba mbere y'ibindi byose. Rero ntuzabyitiranye n'idini. Kuko nawe niyo migi Pawulo yagezemo yari ifite amatemple y'Imana zabo. Bari bafite insengero z'Imana zabo za gipagani. Ariko urumva ko Imana yabateguye kumva ko izo mana za gipagani barazirambiwe. Barashaka Imana nyamana. Na niyo Pawulo yagiye kubabwira. Imana yabwe icyubahiro. Amen. Ubutumwa bwiza baryohewe no kubwakira bahita babukorera. Bahita bafata mu byabo bagashyira ubutumwa bwiza. Mu gihe urugi rudakingutse, ibyo ntabibona. Abantu baguma mu bugugu bwabo. None nshaka kubaza, urugi rwaradukingukiye cyangwa? Ibyo ni byo bipimo rero byo gupima nimba area runaka, ahantu runaka, Yesu yakinguye urugi. Aho ntubibonera. Muri ibyo byose mwavuze mubishyize hamwe, niyo biberekana ko urugi rwakingutse. Iyo ibyo bidahari, ntabwo urugi rukingutse. N'abazi Yesu bariho barastraguringa ngo bagume mu gakisi. Bari kuri defensive, ntabwo bari kuri offensive. Ça veut dire umwanzi yablotse mu isi y'umwuka. Nashobora rero kurekura iyo mitima y'abantu kiretse yabaye
amasengesho yo gusaba umwami Yesu ngo akingura urugi. Ni urukingura kuko ntabwo ari umuntu urukinga, ni Satani. Rero umuntu ntabwo we ku giti cye yanesha Satani, ni Yesu urukingura kuko niwe yamunesheje. Amen. Dusome bya Yohana ibice bitatu dore ku murongo wa karindwi tugeze ku murongo w'umunani. Wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelifiya uti: uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye, kandi ntawe ubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye, ntiwihakane izina ryanjye. Yesu hano ni uvugwa hano avuze iki kuri itorero ya Filadelifiya? Kandi mu buryo bw'ubuhanuzi umenye ko itorero rya Filadelifiya ni itorero ry'ubutumwa bwiza ryo mu gihe cy'iherezo. Amen. Yego, aya matoro arindwi avugwa mu bya Yohana kabiri ibice bibiri n'ibice bitatu ibice bibiri yari ahari muri Aziya ntoya, uno munsi ni majyepfo ya Turukiya. Aya matoro yari ahari nk'uko ari itoro rya Remera cyangwa rya Kigali, bivuga ngo yari ahari. Ariko eta spirituel yayo icyo gihe cyangwa buri toro ukuntu ryari rihagaze mu mwuka, Yesu yarabikoresheje mu kwishura ibihe birindwi itoro rya Kristo rizanyuramo kuva ku munsi wa Pentecote igihe ryavukaga kugeza igihe Yesu azagaruka. Ni amateka y'itorero y'imyaka ibihumbi bibiri yose. Uyu munsi rero turi muri Philadelphia na Laodikia, ni ukuvuga ngo bamwe bari muri Philadelphia n'abakristu bahagaze mu butumwa bwiza bwuzuye pana mu idini, hanyuma Laodikia n'abakristu b'idini, ni ngo bose bari kumwe mu gihe kimwe. Philadelphia izumva impanda, Laodikia izasigara, na nibyo babwiza mu masezerano na kwisezerano Imana yahaye umwami yahaye Philadelphia ngo komeza icyo ufite kugeza aho nzazira. Ubwo uvuga ngo ni itorero ryo mu gihe cy'ugaruka kwe. Uyu munsi rero mushobora kubana mu nzu imwe munavukana, nimba muri abakristu umwe ari muri Laodikia undi ari muri Philadelphia. Ushobora kuba ari umugabo n'umugore, umwe ari muri Philadelphia undi ari muri Laodikia mu buryo bw'umwuka. Mwabyumvise? None umwami Yesu yabwiye iki Philadelphia? Mbere na mbere yavuze ngo ufite imfunguzo za Dawidi, ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura nta ukinga, yakinze nta ushobora gukingura. Ibyo ni ukuvuga iki? Ku ngoma y'umwami Ezekias, muramwibuka, umwe yarwaye indwara yakamwishe, hanyuma Imana ikamukiza ikamwongeza n'imyaka 15 yo kubaho. Murabyibuka? Mu gihe cy'umuhanuzi Yesaya, kuko Yesaya yakoreye Imana ku ngoma zirenze ebyiri, ku ngoma ya Uziya yari ahari, na niwo munsi umwami yagaragaje umuhamagaro wa Yesaya ngo uyu mwami Uziya yatangaga ngo nabonye Uwiteka Imana. Ntimwabisomye? Yesaya 6:6. Amen. Yo akomeza kuba umuhanuzi kandi ku ngoma y'umwana we Ezekiya, no kuri gutyo. Urako Yesaya yakoze mu gihe kirekire. Yesaya rero mu ku ngoma ye umwami Uziya ibwami hariho igisonga cy'ibintu bye, intendant, ureba iby'ubwami. Yitwaga Shebuna. Yari umuntu mubi w'umugome mu buryo yatwazaga aho mu nzu y'Imana igitugu, ndetse akanagambana ku mwami wa Ashuri igihe yari yateye yamaze gufata Isirayeli imiryango cumi y'amajyaruguru bamaze kuyitwara. Noneho akaba rero intego yo kwari gufata na Yuda, kugira ngo Isirayeli yose rero imiryango cumi n'ibiri
ayitware ariko ubwa Dawidi n'isezerano Imana yamuhaye rikuvuga ngo kuza kwa Mesiya Imana irinda Yuda ku ngoma rero ya Ezekiya Imana ishimwe muza kumva aho bihurira n'urufunguzo rwa Dawidi ku ngoma rero ya Ezekiya nuvuga ngo umutware wo mu rugo rwa Ezekiya ibwami yitwaga Shebuna yari umuntu mubi umugome atwaza igitugu yikanyiza none wakagerekaho kugambana ajya kugambana ku mwami washu washuri wenda we namara kuwafata azitashimbureze Ezekiya na wizi imibare yarafite noneho Imana imuvugaho amagambo akomeye cyane kubera iyo karakteri hanyuma ivuga ko izamusimbuza uwitwa Eliakim mwene Elikija mwaza kumvira aribyo Eliakim mwene Elikija ko ari wazamusimbura ngo noneho nkaza mukenyeza nkaza mwambika bivuga ngo autorité ya Shabuna Imana irashyira kuri Eliakim mwene Elikija wayubise hanyuma Imana yavuga ngo nzamuya imfunguzo za Dawidi icyaza nakingura na ukinga nakinga na ukingura ugatubasoma muri bakurikira Yesaya 22 ari ibintu très intéressant je kubabwira kubera ko muri iki gihe mugihe bari barakora fuye muri Israeli ubushakashatsi archéologie baguye ku makashe amakashe stamp caché sibyo yanuze ya Eliakim kuko amakashe yandikwaga izina ubu arabiswe muri musée Yerusalemu bihamiriza aya magambo Imana yabwo icyubahiro amen haleluya rero ibi biriya abantu bibaza ko aya magambo ari amagambo gusa ariho kashe y'icyo gihe barayibonye bayisanze mu mugi witwa Lakisi uravugwa muri Bibiliya na niho umwami wa Ashuri yabanje gutsinda kugira ngo noneho yatake Yerusalemu wayumvise ni ukuvuga ngo basanze muri vase aho yari yabitswe Yesaya 22 umurongo wa 15 tugeze ku murongo wa 23 umviriza hano inkuru z'abo bagabo babiri Uwiteka umwami nyiringabo aravuga ati genda usange uwo munyabintu Shebuna ari we munyanzu umubaze uti urakora iki hano kandi uri kumwe nande utuma wicukurira imva hano ko wicukurira imva ahantu ho hejuru no kuvuga uriya mugabo kubera ubwirasi bw'ibyo byose yari yarateguye mu rutare imva ye napfa nuvuga ngo imva y'umukire ni Imana iravuga kuko wowe n'umukire nago hanye n'abandi bantu wakwiye guhambwa hejuru yabo bo bahambwira ku butaka we ahambwe hejuru ari Imana irayivuga nimba ari ikintu Imana yanga mu byanga byose wirasi umuntu umwirasi ntashobora kugendana n'Imana kandi nicyo cyakeze cyane ukibariza ubuturo mu rutare dore Uwiteka azakujugunyisha imbaraga nk'umunyamaboko ni koko azakujigitira akuzingazinge akujugunye nk'umupira mu gihugu kigari aho niho uzagwa kandi niho amagare yawe y'icyubahiro azaba warukoza soni rw'inzu ya shobuja we nzakunyaga ubutware bwawe
kandi nzakumanura ngukure mu bukuru bwawe. Uwo munsi nzahamagara umugaragu wanjye Eliyakimu mwene Hilikiya, mwambike umwambaro wawe, mukenyeze umushumi wawe. Bivuga mu ijambo rimwe, mfate ubutware bwawe mbumuhe ngo akomere, mugabire ubutware bwawe azaba se w'abaturage b'i Yerusalemu. Bivuga ngo aho kugira ngo abakange, abahutaze, abasuzugure, uyu wewe azakora ibinyuranye nawe, waza babera nka nk'umubyeyi. Il va sécuriser le peuple. Kandi azaba se w'abaturage b'i Yerusalemu n'ab'inzu ya Yuda. Urufunguzo rw'inzu ya Dawidi nzarushyira ku rutugu rwe, niwe uzakingura ntihagire ukinga, kandi niwe uzakinga ntihagire ukingura. Nushaka kugarukira aho arindi verse imwe ko azamutera nk'umu so nzamushimangira nk'umusumari ahantu hakomeye. Azabera inzu ya se intebe y'icyubahiro. Amen. Haleluya. Amen. Donc avant ngo les empreintes de sceaux magnifiquement travaillées appartenant à Eliakim ont été mises à jour en 2014 lors de fouilles à Lachish. Murumva? Nuvuga ngo rero archéologie cyangwa gucukura no kureba ibihamya byababaye mbere byageze aho babona iriya kashe umutware w'inzu y'umwami Ezekiya yari afite. Imana imaze kwambura ubutware Shebuna ikabuha Eliyakimu mwene Irikija. Amen. None rero ikibazo ni iki rero, ko bavuze ko bazamuha imfunguzo za Dawidi, siko watubwiye ngo Imana izashyira ku bitugu bye? Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Nzashyira ku bitugu bye urufunguzo rw'inzu ya Dawidi. Nakingura na uzakinga, nakinga na uzakingura. Kandi hari mu gihe cya Yohana Yesu yavuze ko arazifite. Wewe uyumva bute? Urabona uyu Eliyakimu yabayeho ikinyejana cy'umunani imbere ya Yesu, kuko ni mu gihe cy'umuhanuzi Yesaya. None Imana yavuze ngo izashyira ku bitugu bye, yavuze ku bitugu ngo izamuha iyo otorite y'inzu ya Dawidi, ijya azakingura nakingura na uzakinga nakinga na uzakingura. None mu gihe cya Yohana Yesu yavuze ko ari we afite ifunguzo da Dawidi, biri ku bitugu bye. Ko Yesaya yarahanuye ngo duha umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye. None bimeze bite? Ikintu mukwiye kumenya muri Bibiliya, kamiriza, hariho abantu batandukanye mu isano rya kera bagiye bamenyekanisha Kristo. Kubera ko Ezekiya ni uwo mu nzu ya Dawidi, wanyumvise? None uwahaye imfunguzo mu nzu ya Dawidi muri icyo gihe ni Eliyakimu, kubera yuko uriya Shebuna Imana yaramwanze, sibyo? Nuvuga ngo uriya rero Imana yakunze Eliyakimu mwene Irikija azahabwa ubutware mu nzu ya Ezekiya, bivuga mu nzu ya Dawidi, ko Ezekiya n'umuzukuru wa Dawidi, wabyumvise? Noneho uriya rero Eliyakimu amenyekanisha umutware nyirizina wo mu nzu ya Dawidi ko ari we Kristo. Imana yahabwa icyubahiro. Donc mu kifaranga la préfiguration, ça veut dire Eliyakimu était la préfiguration de Christ. Préfiguration yamenyekanishaga Dawidi cyangwa Kristo.
ko ari we azaba afite imfunguzo da zo mu nzu ya Dawidi. Bivuga ngo niwe azaba aje gusohoza ibyasezeranijwe byose. Amen. Avoir la clé de David, ça veut dire niwe afite ubutware bwo gusohoza ibyasezeranijwe Dawidi. Ibyo musoma byose Imana yasezeranije Dawidi byarenze igihe Dawidi, sibyo? Kuko Dawidi yapfuye atabibonye, nuvuga ngo byose ni Kristo mu buryo bw'umubiri akomoka mu muryango wa Dawidi niwe azabisohoza. Nuvuga ngo Eliyakimu rero abwiwe ibintu bimurenze we dans le temps. Amen. Nuvuga ngo abwiwe ibintu birenze igihe cye, ahubwo biriho biramenyekanisha Kristo. Na niyo mpamvu Kristo yavuze ngo andikira umumarayika w'itorero rya Philadelphia. Amen. Aravuga ngo ufite ifunguzo za Dawidi, ukinze nta ukingura, ukingura nta ukinga. Muri Bibiliya hari abantu benshi bari muri steps za Yesu Kristo, ni ukuvuga ngo bariho baramenyekanisha Kristo. Wabibise? Amen. Nka Yosefu yamenyeshaga Kristo. Amen. Mwabibumva? Hari abantu benshi muri Bibiliya bagiye bamenyekanisha Kristo. Melkisedeki uriya yahuye na Aburahamu yamenyekanisha Kristo, yari umwami w'amahoro, kuko Salemu ni ukuvuga amahoro, kandi yari umutambyi w'Imana isumba byose, umutambyi mukuru, kandi batazi inkomoko ye. Yamenyekanisha ko ubutambyi bwa Kristo na ubuzaburi n'ubutambyi bwa Aroni yabuheshejwe n'itegeko Imana yahaye Mose, kandi ubutambyi bwe bugahagarikwa n'icyaha yakora cyangwa urupfu rukamutwara. Ariko ubutambyi bwa Kristo n'ingoma ye ntibifite ihe iherezo. Kuvuga ngo ari abantu rero babita mu Kifaransa ngo the type de Christ. Type de Christ ni ukuvuga ngo Melkisedeki était un type de Christ, ni umunyamenyekanisha Kristo. N'uyu rero Eliyakimu yamenyeshaga Kristo, kuko niwe afite imfunguzo z'inzu ya Dawidi. Wabyumvise? Aya magambo rero ntabwo yarangiranye na Eliyakimu, kuko ni amagambo y'ubuhanuzi kuri Kristo. Wabyumvise ibyo? Amen. None yavuze iki rero ku itorero rya Philadelphia? Kubera iki ngo ashize imbere ya Philadelphia urugi nta n'umwe ashobora kurukinga? Kubera iki? Siko twasomye? Kubera iki? Tuwavuze ko Philadelphia ni iki? Ni ya toro ryo muri Aziya nto yari? Ni itoro mu buryo bw'umwuka rigizwe n'abakristu bose bo ku isi yose bavutse ubwa kabiri, kandi bagendera mu butumwa bwiza bwuzuye batari idini. None kubera iki yavuze ngo shize imbere ya Philadelphia urugi rukinguye? Ni ibintu bitatu. Icya mbere ngo ufite intege nke. Wabyumvise? Nubwo afite intege nke, sibyo? Bivuga ngo ntabwo ari budepande n'imbaraga ze, aza kudepanda n'imbaraga z'umwami we. Wabyumvise? Icya mbere, uko biri kose ni mu bihe bikomeye Philadelphia irimo, ariko iyo Philadelphia ifite intege nke, ariko irazifite nizo mu mwami. Amen. Ariko nubwo ari intege nke, umwami arazuzuza. Icya kabiri, uvuga ngo Philadelphia aracyafite intege nke, ariko arazifite. Amen. En fait c'est la puissance de l'esprit. Hano bavuze intege nke, umviriza? Siko bavuze intege, imbaraga. Imbaraga, donc la puissance. On veut dire ngo 1, tu as peu de puissance, voici, parce que tu as peu de puissance, mais tu as la puissance quand même. Ntabwo ari imbaraga zuzuye nko mu gihe
itangiriro ry'itorero ku munsi wa Pentecôte ariko arazifite. Aha. Icya kabiri. Witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye. Et que tu as gardé ma parole. Witondeye ijambo ryanjye. Philadelphia yitondera ijambo ry'Imana. Nta na rimwe arrelativize. Nuvuga ngo ari ni itoro rigendera mu butumwa bwuzuye. Full gospel, plein évangile. Ubutumwa bwuzuye. Nuvuga ngo ni eglise iri fidèle ku ijambo ry'Imana. Mu ijambo rimwe. N'abantu babizerwa ku ijambo ry'Imana. Icya gatatu ntabwo bigeze bihakana izina rye. Mu ijambo ni ukuvuga ngo n'abantu bahamya Kristo nta soni bibatera. Ishema ryabo ni ukuba abakristo. Kubera iyo bintu bitatu rero ashize imbere ya Philadelphia urugi rukinguye. None twamaze kumenya urugi ni ukuvuga iki? Twamaze kumenya icyo urugi ruvuga ni ukuvuga iki? Philadelphia bayihaye iki? Ni ukuvuga ngo Philadelphia bayikingura urugi rwo guhamya Kristo rw'ubutumwa bwiza rw'imirimo y'Imana. Ariko rero Philadelphia ntabwo ikwiye kuguma iri passive, ikwiye gukoresha ifunguzo. Kandi twabonye mu ifunguzo hari amasengesho. Wayumvise? Nubwo Yesu yakinguye urugi imbere ya Pawulo n'itimu ye, iyo bigumira aho ntibagende aho umwuka yaberetse byagenda gute? Ni ukuvuga ngo urwarugi rwaguma rukinguye ariko ntihagire icyo bitanga. Mwabyumvise? Barasengaga baramuvingaga, barasengaga baragurukaga, noneho bagakora imirimo y'ubwami bakabona ko ibintu byose byagiye ateguwe. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ni ukuvuga ngo rero gusenga ni ugukoresha ifunguzo, guhaguruka tukavuga ubutumwa ni ugukoresha ifunguzo, kubiba mu kwizera ni ugukoresha ifunguzo, kuko Imana iba yamaze gukingura urugi. Nimba rero twebwe tubarizwa muri Philadelphia, ngibyo rero inkuru nziza ni uko nidukoresha ifunguzo tugasenga tugahaguruka tukamamaza Kristo tukitanga tugashyigikira ubutumwa bw'umurimo w'Imana, tuzabona ko Yesu yashyize imbere yacu urugi rukinguye. Imana ishimwe. Haleluya. Ariko nituguma twisinziriye hari undi ategereje ko arukinga. Si nous baissons la garde, Satan va fermer. Ariko babotese ko yavuze ngo ushyize imbere yawe urugi rukinguye, nawe ushobora kurukinga. Ni ukubera ko Philadelphia iri maso. Irumvira ijambo ry'Imana, ntabwo bareze amaboko, bari active. Imana ishimwe cyane. Mwabyumvise? Hano rero twabonye urugi rw'imirimo y'Imana. Ni ukuvuga ngo ni iki? Ni urwo rugi rwa mbere twavuze ko ari iki? Uru tuba turavugana. Pawulo yavuze ko rukinguwe. Ego rw'ubutumwa bwiza mu ijambo rimwe ni iki? C'est l'autorité. C'est l'autorité de Dieu. N'ubutware Imana iduhaye bwo kugenda mu izina ryayo. Amen. Kandi nagishobora kuduhagarika kubera ko ibihe bishya byakinguwe. Iyo urugi rukinguwe, ibihe bishya biba byakinguwe. Asigaye ko tugenda muri ubwo butware yaduhaye. Shize imbere yawe urugi rukinguye, ntawe ushobora kurukinga. Kubera iki? Ufite autorite iruta y'uwo ashobora kurukinga, ariwe Satani. Ibyo birumvikana? Ni ukuvuga ngo ushobora kurukinga nini? Ni Satani. None yaduhaye ubutware kuri we, ntashobora kurukinga. Si ibyo? Kubera iki? Kubera ko rwakinguwe n'ufite imfunguzo z'inzu ya Dawidi. Uvuga ngo ufite amasezerano ya Dawidi. Amen. Ufite amasezerano ya
ya Dawidi ni Kristo. Birasaba rero ko itorero rikwiye gusenga kugira ngo urugi rukinguke, ariko ntirigarukira gusa, rikwiye no gusenga kugira ngo abo Imana yakinguriye urugi rujya mu mirimo yayo, kugira ngo bavuge ubutumwa, bakorera Imana, babwire abantu iby'ubwami, babwire abantu ibya Kristo. Bakwiye rero kwibuka ko bafite imfunguzo, bakwiye kuzikoresha. Kuko imfunguzo tuyumvise ko ari autorite, ubutware. Mukwiye gukoresha rero ubutware bwa Kristo, si byo se? Ntabwo tugenda gusa ngo urugi rwakinguwe, tukwiye kuba twambaye ubutware bwa Kristo. Pawulo urugi rwarakinguwe, agira mu butware bwa Kristo, ntiyagira ubwoba, aravuga ubutumwa. Niyo mpamvu Yesu yambwiye ngo Pawulo witinya, wevuga. Umwami Yesu abonekera Pawulo nijoro mu nzozi, aramubwira ati, ntutinye, ahubwo uvuge we guceceka, kuko ndi kumwe nawe, kandi nta muntu uzagutera kukugirira nabi, kuko mfite abantu benshi muri uyu mudugudu. Mfite abantu benshi muri uyu mudugudu. Nuvuga ngo abantu benshi, nuvuga ngo abi Korinto, umwami Yesu yari amaze gutegura abantu bazavuka mu bwami bakabito itorero. Niba abandiro Pawulo yandika ngo ndabandika abe Korinto, ariko igihe umwami Yesu yamubwiraga Pawulo muri iryo joro, bari bakiri mu mwijima wabo, batazi ko gahunda yo gukizwa imaze gupangwa. Bo bari bibereye mu bupfumu bwabo, mu byaha byabo, mu busambanyi, mu businzi, mu kuraguza no gutera ibyaha byabo, batazi ko mu ijuru bamaze gupanga agakiza kabo. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Nubwo ngo rero twe tubereye hano muri iyi si yacu, mu tu business twacu, ariko soro yacu cyangwa ubuzima bwacu mu mwanya uri imbere n'umubiri biri imbere, bibe birapangwa aho tutazi. Niko byabaye kuri umwami Ahabu. Yari imbere yawe nyine na orgeye y'umwami n'ibiki byose, akica agakiza, kumbe hari ya dosiye mu ijuru niyo bicariye. Wowe yibereye aho n'iki byose, na Yehoshafati umwami w'Ubuyuda yamutembereye, bari baraganira, kumbe ibye birapangwa he mu ijuru. Imana yatumije dosiye yitwa dosiye y'umwami Ahabu. Imana irabaza abamarayika ngo ninde yagenda agashukashuka umwami Ahabu akajya ku rugamba akagwayo, kuko ibyaha bye byamaze kurenga umupaka, byarenze ihaniro. Ariko we yibereye aho ibwami n'iki byose, afite umushyitsi nawe umwami nka we, kuko bari bagize de lien nze ya de mariage, si byo? Bari bamaze kuba umuryango gushingirana. Hanyuma rero decision iraba mu ijuru. Iteka uzajya wibaza ngo uyu mwanya se ibyanjye bari baganira gute, uzajya ubyibaza. Umunyabwenge arabyibaza, ese mu ijuru dosiye yanjye nimba bayitumije bari barayivugaho iki? Les choses se décident d'en haut, ntabwo ibintu bikorerwa hano. Reka da, yaba ari umuntu, yaba ari ibihugu, ibintu byose biba deside hariya mu ijuru. Twe tukabona impinduka ku isi kumbe byabaye deside hehe? Mu ijuru. Mwabibizi? Na nibyo Imana yabwiye umwami Nebukadinezari ngo uzirukanwa ibwami, ugende urishe nk'inka kugeza ibihe birindwi bizakurangiriraho. Ni mvugo y'ubuhanuzi, ibihe birindwi n'imyaka irindwi. Imana yavuga ngo kugeza uzamenyera ko ijuru aryo ritegeka ingoma z'abantu. Ariko abantu b'isi ntabyo bazi. No, yaba umuntu, yaba ibihugu byose, tout se décide là, ni mu ijuru. None umunyabwenge azajya yibaza ngo se nimba dosiye yanjye batumije isa bari barayivuga wiki? Uzajya ubyibaza? Ese Imana inzira zanjye zibona gute? Ese nimba ari dosiye yanjye bari imyanzuro iri bufatwe imeze gute? Ukwiye kureba ibyo ukora, ibyo uvuga, ibyo utekereza,
ese Imana irabishima, ese Imana irabigaya, kuko decision yahariya ituruka ku nzira zawe. Kuko Ahabu n'umugore Izabeli bari abanyabyaha, nibo bazanye ibigwamana mu gihugu, nibo bakururiye Isirayeli akaga. Kubera iki? Ko Ahabu n'umuyuda yagiye kurongora umunyamahangakazi, kandi amateka ya Mose arabibuza. None uriya Yezabeli yari umukobwa w'umwami w'i Sidoni, Sidoni muri Liban uno munsi, yari mu Libanese bari bafite imana zabo, mwabyumvise? Arazizana rero mu gihugu, imana nyamana barayimura, ibicaniro byabo bara cyane cy'Uwiteka baragisenya, bubaka ibicaniro ya Bayali n'iki byose. Abantuzi b'imana baratotezwa, bogeza abantuzi baba Bayali. Ngicyo cyatumye imana idesida yuko bazana dosiye ya Ahabu imbere yayo. Hanyuma iravuga ati, nshaka agire ujya gushukashuka Ahabu. Biro birabera he? Mu ijuru. Nimuzakine n'imana. Abapagani nibo batazi imana, bazi ko ari bo bakora ibintu. No. Imana ni idesida ibyo biraba ku isi. Soro yawe, soro y'ibihugu idecide par l'Eternel ubwe. Imana idecide. Amen. Daniel itabwire nukarize ngo nyagasani nkugire inama. Urumva? Ngo reka ibyaha byawe. Ukore ibitu itunganye. Wende ijuru rizaba clement. Rizagira imbabazi. Ariko nukomeza muri ibyo, byawe bizarangira nabi. Mwabyumvise? Nirije mukwiye gusubira kugeza uzamenya ko ijuru ariryo ritegeka. Kugeza uzamenya ari muri ya shyamba Imana imufungurira ubwenge, ibihe birindwi birangiye, amaze kumera nk'inyamaswa, inzara ze zimaze kumera nk'izibisiga, n'imisatsi yose ntiyoga, nagira gute abana n'inyamaswa? Imana imurinda gusa ntapfe, azabe isomo akabarore no ku yandi majenerasiyo. Hanyuma ngo Imana imugarura wakenge muri iryo shyamba, ahita apfukama arayamanika, aravuga ati, nyagasani umbabarire, sizongera. Ni wowe mwami w'abami, ni wowe mutware w'abatware, ingoma yawe ni ingoma itazigari ihanguka, nzegegira herezo. Arihana muri rya shyamba, ako kanya amaze kurukonesa ko ijuru ari ryutegeka, Imana ihita yinjira mu mitima y'abagize guverinoma ye, hanyuma igarura umutima yabo, igarura kuri Nebukadinezari. Bahita bajya kumushaka, baramuzana, baramutunganya, bamukina aroga tusa, yongera kwambara imyenda y'ubwami n'intebe ye, baramusubizaho ngo ugiye kuva iki gihe ndavuga nti, Imana ya Daniyeli niyo Mana nyamana. Yabwiye ikuzo. Hanyuma bavuga ngo icisha bugufi wishaka, ikogeza wishaka. Uzajya utekereza rero dosiye yanjye se nimba bayiriho bimeze bite? Parce que Dieu appelle toujours, Imana irahamagara. Ko ngo ni akanyoni n'akanyoni, n'akanyoni kose irakazi. N'akanyoni mubona rumwe bw'umubona mudahana umugabo akaraguruka akagiye hariya, irakazi, irazi n'ibyako. Mwabibisi? Irazi ko karaye, irazi ko kiriwe, irabizi. Ntasi rero wowe umwana w'umuntu yagushizemo esprit itazapfa iteka ryose, ni gute idashobora kumenya ibyawe? Ibyo irabizi. Dieu est très intéressé par toi. Imana iri interesse nawe n'inzira zawe n'iherezo ryawe. Tujye kubimenya ibyo. Umupfapfa niyo yibwira ngo nta Mana iriho. Rero hano tumaze kubona ko urugi rwa mbere ni urugi rujyana mu mirimo y'Imana. Imana yirukinguye, abo yarukinguriye bakwiye gukoresha imfunguzo kugira ngo baje isi rero konsekama bakore rero.
iyo rudakinguye iyo rukinze rero bashobora gusenga ruki rukinguke niwe paravuze ngo musengere mwebwe abikorosayi kugira ngo Imana inkingurire urugi amen mvuga ubutumwa bwiza mushize amanga kuko nashize kugira ngo umuvugizi wabo hanyuma tugaturebe izindi nzugi rero ni nzugi zo mu buzima bwacu bw'abantu Imana ikinguye urugi utaruriye twavuze rujya mu mirimo yayo ibivuga ko ikinguye urugi nuvuga ngo hariho ibihe bishya Imana ishaka kukwinjizamo wowe ku giti cyawe nibyo tukunda kwita ibihe by'imigisha Imana ikingura urugi kugira ngo uhindure amateka yawe ni nzugi zijyana mu bihe bishya Imana iba yatugeneye urugi rukujyana mu rundi rwego a bw'ubuzima bwawe n'urugi wa opportunité amahirwe opportunité ko twabonye ko ubuzima bwacu ntabwo budipanda gusa n'abantu n'ibyo tubona hariho izindi imbaraga zitaboneka z'umwuka zikora mu buzima bw'abantu zibarwanya ariza satani kugira ngo nibazavemo ikimana yabaremeye nibazagere mu by'Imana yabaremeye hariho n'izindi imbaraga z'Imana rero ziherekeza umuntu ubuzima bwe kugira ngo zimwinjize muri destine Imana yamuremeye cyangwa ubuzima Imana yamuremeye ibyo byose rero tubyinjizwamo n'urugi rwa kinguwe ushobora gusenga Imana igukingurire urugi mu buzima bwawe cyangwa inzugi mu buzima bwawe kuko spirituellement mu buryo bw'umwuka urabizi yuko hariho izindi imbaraga zikora mu buzima bw'abantu zibadindize zibabloke iyo bita blocus spirituel cyangwa imbaraga z'Imana zizana ibihe biri favorable ibihe bya opportunité opportunitas mu kiratini ni kuvuga nibihe aho bisa naho wateguriwe autoroute wateguriwe highway aho unyuramo ukabona ubuzima Imana isa naho byose yagiye bipanga amen mayumvise nivuga ngo rero ubuzima bw'abantu ntago bwikora kandi ntago budepanda gusa n'ubushobozi bwabo gusa yego dufite ubwenge tukwiye kubukoresha tugatekereza tugapanga ibyiza n'ibiki ariko tukwiye kumenya ko hari ibirenze twebwe hari urundi rwego hari indi dimension itari dimension ya kimuntu uzayibona urashobora kuba ufite ubushobozi bwose bwa kimuntu amadiplome yose akenewe ibindi byose bikenewe ariko ukaguma wumva uzengwa buri stack ari ahantu buhambiriye niyo mpamvu abisi rero benshi bahita bajya kubaza abapfumu ati jyese kubera iki ibintu bitagenda malheureusement baba bagiye kukomanga atariho ahubwo bakabajije ufite urufunguzo rwa Dawidi ukinga nyakinga n'ukingura uwo ni washobora kubavanaho kuko yakinguye ibihe bishasha biravuka Imana ihabwe icyubahiro amen. Ibi bishasha biravuka. Hanyuma Imana ikinguye urugi imbere y'umuntu. Na nicyo kintu très important twasomye. Urugi rw'ubutumwa bwiza twabubonye. Sibyo? Twabonye ni gute twamenya ko ahantu uyu mugi iki gihugu urugi rw'ubutumwa bwiza rurakinguye cyangwa rurakinze.
yitwayibonye none twa tureba rero inzugi z'ubuzima bwacu ese mu buzima bwanje inzugi zirakinze cyangwa zirakingo ndio ndavuga inzugi zima zimana kuko twabonye ko satani nawe arakingurize sibyo agakinga nawe iyakinguye abadayimoni be kugutera ntibagutera se abakinguye nawe ha ibyakinguye ibyago nibiza se abakinguye nawe ha nago jya wumva ngo bamuterereje ibi kandi kamufata kuko atari muri Kristo nizo nzugi ndiyo ndavuga ce sont des portes spirituelles ni nzugi zo mu buryo bw'umwuka ziriho mwisi yabariya basenga satani mwisi ya esoterisme mwisi yabiriya ibintu by'umwijima barabizi nabo les portes ko zihari iyo musomyi ya Yohana bice 4 Yohana avuga iki nyuma y'igihe amaze kuvuga ibihe by'itorero kuzageza ku iherezo ngo numva ijwi mu ijuru ngo zamuka kwako kanya mbona urugi rukinguye niwumva se niruhe rugi se reka tuwasome Yesu Yohana ibice 4 igice cya kabiri cya gatatu ni ibihe by'ito y'itorero ubwo igice cya mbere yabonye Yesu mu bwiza cya kabiri cya gatatu ni igihe cyose itorero rikiri mu isi urugendo rw'itorero noneho itorero igihe cyaryo kirangiye impandira iravuze abera bisanze mu ijuru kubera iki kubera ibi biri mu gice cya kane murongo wa mbere umanuke hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye kandi numva naryajwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'impanda rimbwira riti zamuka uze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo muri ako kanya mba mu mwuka nuko mbona intebe z'ubwami intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru mbona uyicayeho amen mwabivise murabona iyi ni experience tuzanyuramo twese abazumva impanda ayibise mukanya ko guhumbya mu ijuru urugi rwaho ruzadukingukira kugira ngo ako kanya tuzisanga turi imbere y'Imana ni ukuvuga ngo Yesu naza kudutwara mu kanya ko guhumbya amen ruriya rugi ruzahita rukinguka ni ukuvuga ngo rero hari inzugi mu isi y'umwuka wayumvise amen ni kuzimu naho hagira inzugi kuri urwo rutare inzu bakaho itorero ryanjye amarembo y'ikuzimu inzugi z'ikuzimu ni ruza shobora numvise donc les portes inzugi zifite ibisobanuro byinshi hano turabona ko inzugi z'ikuzimu cyangwa amarembo y'ikuzimu ni imbaraga z'ikuzimu hanyuma iriya porte yo mu ijuru Yohana yabonye ikingutse mu kanya ko guhumbya haleluya ni umviriza ni n'ubushobozi Imana izaha abera bwo kuva muri dimension barimo idimension turimo twe turi muri dimension yacu sibyo hanyuma tukinjira mu yindi dimension noneho ya realité y'ijuru passer d'une dimension à une autre donc la porte iyo ikinguye uva muri dimension imwe ukajya mu yindi Imana yabwiye icyubahiro amen hano turi muri dimansiyo yacu yaha iyi dimansiyo imwe ubuzima bwo muri iyi si ni dimansiyo turimo dimansiyo fizike sibyo aho byose tubirebesha amaso tukaburisha amatwi amaso tusa les cinq sens hanyuma impanda nivuga tuzava muri iyi dimansiyo twinjire mu yindi dimansiyo noneho tubone iyo tutabonaga mbere Imana ihabwe icyubahiro
twumve ibyo tutumvaga mbere. Iyo ni porte rero muri sense imwe. Ni kuvuga ngo cette possibilité, cette capacité de passer d'une dimension à une autre. Kuva muri dimension tukajya mu yindi. Imana ishimwe. Tugaruke rero kuri ya miryango rero y'ubuzima bwawe. Hari imiryango Imana usenga Imana ngo ifungure. Ntabwo ari yo yifunze. Abademo ni uba bayifunze. Ku mpamvu zitandukanye dushobora kwinjira mu. Birasaba ko rero Imana ifungura. Amfite mvuze Imana ni Yesu Kristo akwiye gufungura. Kuko niwe afite imfunguzo z'inzu ya Dawidi. Niwe Mesiya. Uri Eliakim mu gihe cya Yesaya mu gihe cya Ezekiya. Yamenyeshaga iki? Yamenyeshaga nyir'ubwite ari we imfunguzo yagenewe. Mabibisi. C'était le type de Christ, la préfiguration de Christ. We yarapfuye ariko izaro ntabwo ari irye. Ni rya Kristo. Niyo mpamvu Kristo yarivuze mu byahishe Yohana. Ibice bitatu mirongo karindwi, umunani, mirongo. Amen. Rero reba ubuzima bwawe urebe nimba nta porte afunze, urebe nimba nta nzugi zikinze, kugira ngo usabe ufite imfunguzo azikingure. Ni Yesu Kristo kandi arazikingura. Amen. Amen. Mu buryo bw'umwuka uri bloke, ntabwo uzamuka. Urakunda Imana, ntabwo utera imbere mu kumenya Imana, ntabwo ukura mu by'umwuka. None ibisobanuro se twabishakira hehe? Ni inzugizi zifunze. Yesu akwiye gukingura inzugi kugira ngo umuntu wawe imbere ave muri iyo gereza yinjire rero mu rundi rwego rwo kumenya Imana. Amen. Haleluya. Reka dusome ahantu Luka 22. Inzugi zo turavuga hano mwazivise. Amen. Ubu tuba turavuga inzugi z'ubutumwa bwiza. Inzugi zo mu buzima bwacu. Luka 24 ku murongo wa 25. Dute dusimbuka tujye ku murongo wa 45. Arababwira ati, mwabapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose, maze abafungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Okay. Hari ibyari bifunze. Nubwo bari barabona isozwa ry'ubuhanuzi ntabwo babitahura. Nubwo mu buryo bw'umwuka hari ibintu byari bifunze. Byitwa gute? La porte ivuga muri Hosea, tuzakwireba, la porte de la connaissance de Dieu était fermée. Urugi rwo kumenya Imana rwari rwafunze. Nindi warufunguye? Nindi warufunguye? Kuko ari wafite ifu? Yinzu ya Dawidi. Ifunguzo ya Dawidi, imfunguzo y'inzu ya Dawidi bivuga iki? Ni wafite amasezerano ya Dawidi kuyasohoza. Mwabizi? Amen. Ese hari abantu bameze nk'abo ba Kleopatra mu itorero? Barahari? Barari ntabwo basiba amateraniro, ntibasiba n'amasengesho, ariko ntibavaho aho bari. Mwabyumvise? Ariya Hosea 6 umurongo wa 6 tugeze no kuwasoma hano. Kuko icyo nshaka ari imbabazi si ibitambo,
kandi kumenya Imana kurutisha ibitambo byotswa. Donc la connaissance de Dieu iki nicyo cyari kibuze muri bo na nibyo tubwirira ku murongo wa gatatu w'icyo gice cya gatandatu ni Yosea. Dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Connaissons, cherchons à connaître l'Éternel. Soma. Dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Voilà. Ubumenyi bwo kumenya Uwiteka. Amen. Iyo urugira udakinguye bwo bumenyi nubwo bakwigisha ntabwo umenya. Hari abagore bavugwa muri Bibiliya ngo babura bigishwa ngo ariko ntibamenye. None umva ikibazo cyabo cyari iki? Nuvuga ngo mu buryo bw'umwuka urugirwa connaissance y'Imana rwari rufunze ntabwo bashoboraga kumenya. Amen. Ari ya Timoteo wa kabiri ibice bitatu umurongo wa gatandatu wa karindwi. Kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Umva rero kibaranga, bahora biga ariko ntabwo bashaka kugira ubwo bamenya ukuri. Aba barabicuritse. Apprenant toujours et ne pouvant jamais arriver à la connaissance de la vérité. C'est quoi ta bishaka? Barigishwa. Ariko ntibajye bamenya. Ntibajye bagera kumenya ukuri. Kubereki? Kubera ko mu buzima bwabo uri yarugi rwarafunzwe kubera ibyaha byabo badashaka kureka. Mwabyumvise? Kumenya rero Imana rero nuko Yesu agufungurira urwo rugi. La porte de la connaissance de Dieu. Ugo rugi ni Yesu urikingura gusa. Bitabaye bityo uzaguma usoma Bibiliya wigishwa udasiba ibiterane ujya muri za YouTube ushaka abahanuzi b'Iburasirazuba ushaka abavuga b'Iburasirazuba n'Iburengerazuba ni kuzi ni kazikazi ariko akomeza kuba mu bujiji. Kubera iki? Kubera ko urugi rurakinze. Hari abantu benshi mu matoro bameze batyo. Mwabyumvise? Rien. Iyi ngingo mwabyumvise? Ari urugi rwo kumenya Imana rukwiye gukingurwa nande? Na Yesu wenyine. Kuko niwe afite ifunguzo inzu ya Dawidi. Yakinze na ukingura, yakinguye nawo na ukinga. Uru ni urya kangahe? Tumaze kwiga inzugi zingahe? Kugeza kuweza kuri isa? N'ebyiri. Urwa mbere ni uruhe? Urugi rw'ubutumwa bwiza cyangwa urugi gukorera Imana ruganisha abantu mu mirimo y'Imana. Urwa kabiri ni uruhe? Urugi mu buzima bw'umuntu iyo rukinze ntamenya Imana kabone nubwo yakwigishwa.